turabasuhuje mwese abakurikiye kwizera Yesu TV. Tubahaye ikaze muri umwanya mwiza w'ikiganiro tugiye gukorana n'abakozi b'Imana nk'uko mubabona imbere yanyu. Ndagira ngo babanze babibwire kuko ndabona ari ubwa mbere bagiye kuvugira kuri channel ya kwizera Yesu TV, ariko njyewe dusanzwe tuziranye kuko twakoranye umurimo w'Imana kandi n'ubu baracyari mu murimo w'Imana twese turimo. Ubwo ndagira ngo mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu nsabe Pastor asenge Imana. Turagushimye Mana yacu, turagushimye kuko uyu mwanya mwiza uduhaye ukongera kubonana maso ku maso kuri Kwizera Yesu TV. Ibyo turagushima izina ryawe rihabwa icyubahiro. Umwanya tugiye kumara ahangaha rero Mana, twese twahuriye ahangaha mu kiganiro cyo kwibukiranya amateka uko twasenganye, ariko Mana turagushimye ko wongeye ukatwemerera aho turi hirya no hino turi mu murimo wawe ukawongeye kuduhuriza kuri Kwizera Yesu TV. Umwanya turi umara ahangaha turawukuragije umugisha umuyobozi wa Kwizera Yesu TV kandi umugisha aba bose bitanze byambaje twizeye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Murakoze cyane abakozi b'Imana, mwambaye neza cyane, muraberewe cyane rwose, murasa neza. Agapfukamunwa enda ukagenza neza. Ariko turacyakubwira kwirinda n'ubundi Covid, ubwo mugomba kwambara neza. Ariko yari mu kiganiro kuko mutegeranye nta kibazo, ariko hajya turangije muhite mutwabura nanone nk'uko bisanzwe. Reka mpere ku ruhande handi bumoso, buri wese agenda avuga amazina ye. Mpere hano nitwa Habimana Jean Paul, kandi umuvugabutumwa w'itorero Methodiste Célèbre muri paruwasi ya Bumbogo, akaba ariho mbarizwa ubu ngubu. Imana iguhe imigisha. Murakoze. Nitwa Revera Pasiteri Emmanuel Hakizimana, kandi umupasitori muri Methodiste Célèbre, kandi gukorera umurimo mu murenge wa Mageragere muri paruwasi Ntungamo. Imana iguhe imigisha Pasiteri. Nitwa Mubiri Joseph, ni mwarimu w'itorero Methodiste Célèbre arikorera i Masaka, ariko mbere yo kujya i Masaka nabanje gukorera Kinyinya muri Eglise Methodiste. Imana iguhe imigisha. Tukwe n'umudamu hari wambaye imyambaro myiza cyane, natubwira amazina ye uko yitwa. Ese Nashimwe, ndi Mutegire Delphine uvuka mu karere ka Gasabo umurenge wa Bumbogo cyangwa igikonda. Imana ibahe umugisha. Uyu ni mwarimu wanjye Methodiste Célèbre, aba ni abakozi Imana twakoranye umurimo w'Imana. Ndishimye kuba twicaye hano hantu. Amahoro y'Imana abane nawe. Amen. Imana iguhe imigisha. Nitwa Ntiziryota Honeste, aba arasengeraga muri Methodiste ariko ubu abasengera muri ADPR paruwasi Kinyinya. Imana ibahe imigisha mwese. Muri abakozi b'Imana dufite ukuntu twakoranye umurimo w'Imana igihe kitari kigufi. Uyu munsi ndashaka kugira ngo abatwumva mwagiye mugerageza kuvuga ariko mukavuga Kinyinya yizamo Methodiste Célèbre ikabikazamo, ndagira ngo mpereye kuri mwarimu Bubiligi Joseph atubwire Ikinyinya ukuntu Methodiste yatangiye niba byibuka, hanyuma n'abandi mugende mumwunganira yenda aho yibagiwe turebe ukuntu itorero rya Methodiste Célèbre ryatangiye Ikinyinya. Akoze itorero Methodiste Célèbre Ikinyinya, ntabwo nibuka imyaka iyo ryatangira, ariko ntekereza yuko ari nk'imirongo
inani n'icyenda cyangwa se aho ngaho ni ukugereranya ariko ndumva aho ngaho ubwo itorero metodiste rimbure ryatangiye kinini ryatangiye rero mu bihe bikomeye cyane ntekereza yuko mu mwaka wa 90 nibwo ninjiye mu itorero nsanga itorero rihari kuko ryatangiriye ahantu kwa Pasiteri Silas umuntu wahatangije yaturukaga igikombe bamwitaga Martin Kagina noneho rikorera aho ngaho kwa Pasiteri Silas ariko rigeze aho ngaho riri mu Kariza ku Murama ubwo rero nanjye nagiye muri metodiste ndisanze ku Murama ntekereza ni muri 90 ni naho hari na nakoreye ubukwe nsezeranijwe na Pasiteri Silas niwe wadusezeranije na madamu wanjye ubwo rero itorero ryarakomeje gutyo ubwo ryabanje ku Murama ariko rigeze aho ngaho tuva ahantu twakodeshaga mu nzu ya Nyabyenda noneho tumanuka hepfo tugeze hepfo aho ngaho niho itorero metodiste rero twahise tubona itorero ririmo gukura rirakura kandi Imana iradufasha tuvuga ubutumwa ahantu hatandukanye tuzamuka imisozi tugeza za Bumogo aho hose Imana ibana natwe Imana iradufasha turi kumwe na Pasiteri Silas Imana yatugiriye neza ubwo igihe kije kugera rero biba ngombwa kugira ngo aho twasengeraga umushinga uza kuhaza biba ngombwa kugira ngo rero tuze kwimuka ni nayo mpamvu nababwiye ko ubu marizwe Masaka ariko umurimo twawukoze ikinya cyane itorero ry'ikinyinya rirazamuka rijya gukora umurimo w'imbogo kugira ngo tuhavune kandi Imana iradufasha imbogo turayivuna ibyari na kinyinya twakoze imirimo myinshi cyane twakoze imirimo turi kumwe na umuyobozi wacu Pasiteri Silas turi kumwe n'abadiyakoni bari bahari aba bose nabo twari turi kumwe ibyo rero tubishimira Imana cyane kugeza na n'ubu rero ndacyari mu itorero metodiste ndacyakorera umurimo w'Imana aho ngaho i Masaka mba muri paruwasi nyine bita paruwasi ya Masaka ubundi yari Mbabe ariko ubu ngubu ubundi paruwasi ya Masaka Imana rero iradufasha cyane ku bw'ibyo ndabishimira Imana cyane Imana iguhe imigisha birumvikana cyane kinya kuko niyo yabyaye Bumbogo kandi Bumbogo ubu ni paruwasi ikomeye ifite abakristo benshi kandi ubona nyine ko ifite ukuntu izaba ikomeye kurushaho mu minsi iri imbere ngira ngo uwo ari wese muri mwe ashobora kunganira mwarimu turi kuvuga mbese uko ikinya hatangiye ntabwo turagira hino uko bimeze ubu ariko ndashaka kwibukiranya cyangwa se abumva amateka y'itorero metodiste libre ikinyinya n'ukuntu habyaye Bumbogo akabyara na Gasanze ibyo byose ni ibintu abantu baba bakeneye kumenya ariko cyane cyane uko byatangiye yego murakoze cyane buriya mwarimu Bubiligi abinyuzemo yihuta ariko njyewe buriya naje gukizwa mu mwaka w'2000 nasanze ari bwo inyubako zirimbanyije barimo bubaka ibintu bimeze neza ariko bari baratangiye basengera mu nzu gutya bakodesha ubundi basengera mu nzu iri aho hafi aho ngaho
ariko nasanze batangiye kubaka urusengero barwubaka ruhirima ndibuka wowe nyakuwa pasiteri uriya narakubonaga wambaye taburiya y'umweru uriye igikwa uri mushyiraho itafari wambaye taburiya y'umweru ndakwibuka cyane ubwo rero tukubaka rimwe na rimwe kubera byabaga ari mu gihe cy'imvura bikagorana ariko urusengero tuza kurwuza ruzura neza nibwo nyine hazaga umushinga w'inyungu rusange kangwa ku rusengero rwimuka ariko mbere yaho gatoya njyewe nakoze ubukwe 2003 pasiteri Silas wasezeranyije icyo gihe twari dufite urusengero rumaje kuba rwiza turakomeza turukuriramo njyewe nari umuyobozi w'abana aho ngaho nyobora urubyiruko bangirira icyizere banjyana i Bumbogo kinyinyira akomeza ibaho turakomeza turahateranira ariko inyungu rusange zimaje kuza mu gihe neza neza zirimbanyije urusengero dufata umwanzuro wo kurwimurira i Gasanze rw'ikinyinyi ubu maje kwimukira i Gasanze narakomeje nyobora Bumbogo ariko turakomeza tugana Gasanze dukomeza dusengerayo ubwo Bumbogo birumvikana ari kiri chapelle tukaba tujya gusengera kuri paruwase Gasanze ariyo yitwa Nduba igihe kiragera turakomeza mu busabe dukomeza dusaba ndavuga chapelle Bumbogo natwe tugira igihe twemererwa paruwase ubwo rero muri makeya ni koko paruwase Kinyinya yimutse ikimuka ijya muri Nduba igeze Nduba turakomeza nk'abakristo ba Bumbogo turakomeza tuba abakristo beza amakorali tugasimburanya igihe gikwiye ku cyumweru cya paruwase igihe kiragera natwe Bumbogo ubu turi paruwase ntabwo tukiri chapelle ahubwo twabaye paruwase tubihawe na ya paruwase yacu n'ubundi ya Nduba ubu rero turi paruwase Bumbogo Bumbogo turashima Imana ni paruwase nziza cyane muzayibona ku mafoto paruwase ishima Imana ifite abakristo batari bakeya ifite ibyo imaze kugeraho bikomeye nk'uko muzagera mugenda mubibona kandi turashima Imana paruwase Kinyinya rero ariyo yaje guhindukamo Nduba turayishimira cyane kuko yaratubyaye dutekereje uburyo ki twabaye paruwase tubikesha paruwase ya Nduba ni ukuri turashima Imana aho tugeze Imana ishimwe cyane numva ko Kinyinya yabyaye Gasanze kandi Kinyinya yabyaye Bumbogo ariko pasiteri nayo atubwire ibijyanye na nibatsinda kuko naho twagezeyo twarahavunye atubwire ukuntu byagenze ukuntu yahakirijwe wakijijwe uri iwanyu hariya batsinda ndashima Imana yanumvishe ku mateka ya paruwase Kinyinya paruwase nkunda tazamba no mu mateka ko rero nshima Imana ku bwa paruwase Kinyinya yari iyobowe pasiteri Silas njyewe aho ntuye mvuka nibatsinda ihari imbibi na Kinyinya ko rero Kinyinya mu ivugabutumwa ryayo ryakorwaga na pasiteri n'abandi bajyanama bakoranaga baje kuvuga ubutumwa batsinda bageze muri batsinda nibwo nihannye nakira agakiza umukristo w'ishuri ry'ibatsinda icyo gihe Kinyinya yadukodesheje ishuri abana yari ibyaye batsinda turahasengera igihe kitari gitoya ariko igihe kibaye ngombwa ishuri ry'ibatsinda rijya gusengera muri paruwase Kinyinya ubwo ndi umwe mu bavuye mu ishuri ry'ibatsinda tugenda njya Kinyinya ngeze Kinyinya nari umusore kera mu gihe cy'ubukure ndashaka nsezera muri paruwase ya Kinyinya uyu mwarimu Mubirigi niwe wari mwarimu nari umujyanama cyavuga byo kwimukira i Masaka maze kwimuka n'injye wamusimbuye nsigara ku bwarimu muri paruwase ya Kinyinya kuri paruwase ya Kinyinya yakoze umurimo utari mutoya mwinshi turi kumwe twese uyu Jean Paul yari umuririmbyi Kinyinya ndi mwarimu kuri Theoneste yari umuririmbyi
Delphine ari umuririmbyi muri paroisse mu ishuri rya Bumbogo ku Bumbogo Kinyinya twarayivunnye dufatanyije na pasiteri Silas tugurayo ikibanza turacyubaka turi paroisse Kinyinya tumaze kucyubaka Kinyinya ibi bigize ishuri ibumbogo ku Kinyinya yari amateka yayo ntiyarekeye Kinyinya yaragumije ivuga ubutumwa turakomeza za gisasa twavuga ubutumwa ariko ntibyadukundira ko tuhagira amashuri kubera ibihe twari turimo haza inyungu rusange zo kwimura abantu bose n'urusengero rwimukamo paruwasi Kinyinya yimukira mu murenge wa Nduba mu kagari ka Gasanze ubungubu ari icyicaro cya paruwasi Nduba kiri ariko cyaravuye I Kinyinya kuri paruwasi Kinyinya nk'uko nari mpagurutse ndi mwarimu narakomeje n'ubundi mba umwarimu ku ishuri kuri paruwasi Induba ariko yari itaritwa Nduba yari ikiri Kinyinya mu gateganyo batarayihabwa Nduba yahawe paruwasi nyuma izina ryayo ifite ishuri rya Bumbogo kuko ryari ryarabyawe na Kinyinya Nduba rero igera igihe icutsa ishuri rya Bumbogo naryo riba paruwasi aho niho umurimo w'Imana twawukoze cyane amateka ya Kinyinya turambuka tukibatsinda batsinda nayo ubu ngubu hari paruwasi ikomeye cyane ariko abakirisitu ba Kinyinya bagiye bafatanya n'abandi bava hirya no hino niho bubatse umurimo nanone muri paruwasi y'abatsinda umurimo w'Imana ni mugari rero naragumije ndagenda nkura ubundi umupasitoro nanjye sinyikora muri amaparuwasi yambyaye ngo nanjye ndi kuvuga ubutumwa muri paruwasi ya Ntungamo mu murenge wa Mageragere ariko dushimye Imana ko twongeye guhura nk'abakristo ba paruwasi Kinyinya tugasubira mu mateka y'uko twabayeho amen amen paruwasi Kinyinya ifite amateka rwose urumva ko yabyaye hirya no hino Bumbogo Gasanze ibatsinda bo reka mbaze na Theoneste n'abandi mu bantu twatangiranye cyangwa se baje mu itorero rwose mu myaka ibanza ya paruwasi n'abatubwira uko azi ibintu uko byatangiye njyewe ninjiye mu itorero metodiste mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda ninjiramo umuyoboke waryo mu mukirisitu anasezeraniramo 2014 naje kubamo umuririmbyi naje kubamo umugenama naje no kuyobora abaririmbyi mu mukuru wabo ndi mpuzamakorali ubwo nyengiramo ibihe byiza igihe kiragera habaho expropriation yo kwimura urusengero ariko batararwimura nagezemo barimo kubaka nkora ibishoboka byose ndwitangamo ndubaka ruzamura fatanyije n'abandi ku bw'Imana iradushoboza turabwuzuza igihe cyo kubarirwa kigeze biba ngombwa ko haje inyungu rusange zihadukura zarahadukuye twimura urusengero I Gasanze mu murenge wa Nduba noneho nakomezanyije n'abakristo tukajya tujya I Gasanze nari umucuranzi ariko tukiri Kinyinya nsezerana nasezeranyijwe na pasiteri Silas Kanyabigega umupasiteri nemeraga cyane na n'ubu nkimwemera ubwo tugeze I Gasanze nagumye nteraniro njyanye n'abakristo n'umucuranzi noneho naje kubona hari urugendo rurerure biba ngombwa ko njya gusengera muri ADPR kugeza ubu ngubu ndi umukristo nubwo nahinduye idini nabonye ari kure ndavuga nti ntabwo urugendo nashobora n'abana mfite bakiri batoya nsengera hafi ngo muri ADPR ariko ndi umukristo nkurikiza uko nabanye n'itorero cyangwa nabanye na pasiteri ni nayo mpamvu n'ubu nkiri kumwe nawe
kuko nta na kimwe mushinza yatubereye umubyeyi atubera pasiteri ku buryo mwiyumvamo cyane ubwo naje tukiri ikinyinya nari ndi kumwe n'umudamu wa pasiteri Madrisi yari umuyobozi wa korali abiteguye ari perezida wayo nanjye ndi umwanditsi twabanye neza kugeza aho mu Madrisi agiye mu mahanga nsigarana ubuyobozi bwa korali korali mbana nayo icyo gihe hari pasiteri Eliyazari utekereza n'umucuranzi akajya ambwira ati nubwo tugiye kwimuka ariko ntuzava itorero uzabacurangire kugeza uyu ivu ry'urusengero bwa nyuma ibyo narabikoze ijambo yambwiye narigendeyeho kugeza turi muri Gasanze tugeze Gasanze twubaka n'urundi rwarwubatse narifatanyije n'abandi nari ndimo fatanyije na Pasiteri Hakizimana fatanyije na mwarimu Jean Paul urusengero turwitangaho siga turwujuje nubwo nagiye muri ADEPR ibyo byose byari bikozwe nabo mvugo rero nawe nayijyagamo ko nayo mpuzamakorali nkateranirayo n'urusengero rw'Imbogo narwo nakoze umuganda turitanga tubana n'abanyabumbogo tubana na mwarimu Mubirigi Joseph na Delphine Mureba ari muri korali ya Bumbogo twabaga turi kumwe ku bw'ibyo rero nubwo nahinduye idini ariko sinahinduye Imana nitutagwisanye tuzasanga inzira tujyamo ni zimwe Imana niyo nkuru dukorera nyakubahwa pasiteri igikuru nkubwira ni uko tugihagaze Imana ikomeye cyane murakoze cyane murakoze cyane mfatabaze uriya mudamu nawe tumuzi nk'umukozi w'Imana kandi yakoze umurimo rwose mu itorero rinini Metodiste Libre natubwire nawe uko azi itorero rya Metodiste Libre haba Kinya cyangwa haba Imbogo murakoze ese duhana umugisha umurimo w'Imana kuko twarawukoze nakuriye mu itorero rya Metodiste Libre nkuriramo narindiye muri Ecole de Dimanche ndi umwana mutoya mvuga mu butumwa nigisha abakristo nigisha abaririmbyi ndabyibuka tugitangira gukizwa twatangiriye turi abana bato twabuze amasengesho y'iminsi ibiri naho nuzuye umwuka wera ntabwo impano yo kujya nigisha ijambo ry'imana ntabwo impano yo kujya nsoma bibiliya twatangiye ari umurimo ugoranye dusengera ku musozi bigoye biruhije ariko igihe kiragera imana iduha urusengero ndabyibuka cyane ko twaba tujya kuvoma amazi tukikorera amabuye ndabyibuka cyane ko hari insina zo ku rusengero nateye nkajya mbwira Yesu nkavuga ngo izi nsina bazazinyibukiraho ubishaka ndashima Yesu ko ibyo byose yabidukoreye aduha urusengero dukora umurimo w'imana imana ishimwe turi kuri iyi radiyo yacu data wa twese aduhane umugisha ndimo mbwira abanyarwanda rero mbabwira abakozi b'Imana muri iyi minsi imeze gutya iyi ntabwo ari iminsi yo kwicara nubwo habayeho igihe abantu bagatandukana bamwe bakagenda abandi bagasigara ndimo mbwira abantu ko umurimo w'Imana uracyakomeje kugeza ubwo Yesu azagaruka Yesu aduhane umugisha amen amen ndanezerewe nshimira pasiteri wacu wagize imbaraga kugira ngo rura rusengero ruzi wacu Imbogo yarakoze cyane Yesu amuha umugisha ni byinshi yagiye atukorera yagiye atuganiriza ibintu byinshi yagiye atubwira byinshi byagiye bimfasha na n'ubu murabibona ko byamfashije byampaye uburere Imana ibahe umugisha ndashima Imana mbwira abanyarwanda ko bakwiye kubyuka tugakizwa tugakora umurimo w'Imana urugendo nubwo rugoye ariko rugora abatararugeramo twarugezemo turi ku rugamba nyine tubwira abantu ko bakwiye gukizwa abantu bakwiye guhindukira bakava mu byaha amen ubwo rero Yesu aduhane umugisha ndanezerewe nezere pasiteri kumubona kuva muri Amerika nigeze kumusuhuza cyane nsuhuza abantu bo muri Amerika nsuhuza abantu ba Uganda ndacyabasuhuza data wantera umugisha warabyumvise yego mwarimo ikinyinya Imana ibahe umugisha
mwarimu pasteri twasenganye turi abana bato cyane ndabyibuka dukora amasengesho y'iminsi itatu atwigisha gusenga tu atwigisha kurandura icyo bise karande twarasenze icyo gihe aratuganiriza atubwira ati mureke twice karande tuzamuke tuba abakozi b'imana ndashima imana ko yose yishe umwaku yarawishe nimureke dukorere imana kugira ngo tuzajye mu ijuru imana ishimwe cyane murakoze cyane nanjye mbabona gutya ni ukuntu twatangiye ukuntu twamenyanye naho umugeze aha ngaha n'ukuntu mbona muhagaze neza gutya biranshimisha nk'umubyeyi wanyu imana ibahe imigisha reka nsabe mwarimu w'ububiligi asenga imana dusoza imana yacu banigira neza imana ifite imbaraga imana ifite ubutwari imana ifite ubushobozi mu izina rya Yesu w'i Nazareti Mana turagushimiye cyane uyu munsi aya masaha agereye mu kuri wakoze byinshi kuri twebwe ndetse uyu mugambi wari uwuzi uzi neza yuko tuzaturuka ahantu hatandukanye umukozi wawe pastori niwe mwami wahaye gutekereza kugira ngo aduhamagare twongere kwicarana nawe twongere kwibuka imirimo wawe mana turanezerewe cyane kuko mwamuke turinze ndagushimiye rero Uwiteka ushimye kuko wowe watumye tutakuzi ushimye yuko ari wowe waduhamagaye ukaduha umurimo na n'ubu mwami tukaba turi hano turi abakozi bawe nuko rero udufashe muri ibi bihe bikomeye ibi bihe tubona yuko ari ibihe bitoroshye kuri twebwe ariko iyo tugufite tuzi ko dufite umugabo ukomeye umugabo ushoboye umugabo ufite imbaraga Mana twishimire mu ijuru n'ikiganiro tuvuge ahantu imbere yawe Mwami Uwiteka ndagushimye kuko ari wowe wakiyoboye nuko rero Mwami ujye udufasha ujye uduha imbaraga ujye utubashisha urakoze rero iyi radiyo iyi televiziyo Mwami tuyisaba umugisha iri kwaguka iri kuvuga ubutumwa ku isi yose kandi umugaragu wawe ni ukuri umufashe muhe mwami kugira ngo akore umurimo wawe kuko igihe kije tugahindurwa ibyo twakoze ngaho tugirire neza rero tutange umugisha mwami twebwe twese dukeneye umugisha wawe twebwe twese dukeneye imbaraga zawe twebwe twese dukeneye gukora kwawe Mana urakoze cyane urakoze ukitwemereye kuba tukiri hano kuri ino si ni ukuri ubidufasha ntitugutwa kimwe mu ijuru ry'utwumva ntitugusaba ujye uduha kuko nta wundi wagira icyo yakora usibye wowe urakoze rero kuko ubyumvishe bisabye nizeye mu izina rya Yesu Amen.